Amatwi ikinamico, rangurura. Usobanukirwe n'imikoreshereze ikwiye y'imbuga nkoranyambaga. Twongeye kubaha ikaze, bakunzi b'ikinamico Rangurura. Mu gice cy'uyu munsi cy'ikinamico Rangurura, Ana Mariya atangiye gusobanukirwa akamaro ko gukoresha imbuga nkoranyambaga mu bucuruzi. Vestine we ngo yiteguye gusezera ubukene mu minsi mike. Ni mu ikinamico Rangurura. Uzi ko nari nakubuze, Beti? Ibyo nazindukiyemo se ntubibona nise? Ndabibona rwose, wazindukiye mu isoko kandi wayikoze pe. Nawe mfasha ahubwo anise, genda usore ziriya ntebe zo mu ruganiriro. Ngo iki? Nzisohora kubera iki se? Anise, kora ibyo ngusabye rwose, urushinge rw'isaro ruratembera. Ubu mu kanya gato wabona hasesekaye. Ye? He? Ninde uhasesekara? Umushyitsi. Ngo iki? Fasha tugire vuba yewe. Ariko Beti, uru rugo ni urwanjye nawe cyangwa rusigaye ari urwawe wenyine? Ni urwacu twembi. None se ni gute witegura abashyitsi utarigeze umbwira ko tuzasurwa? Anise, nyumvira, ugenda usore ziriya ntebe, dore zirashaje ziradusebye, ugiye gutira izo kwa Munyankindi. Ubu ngewe ni seti njye gutira intebe zo kwa Munyankindi? Noneho niba wumva izo kwa Munyankindi zigayitse, jya kwa gitifu. Beti! Karame. Uri muzima cyangwa wasaze? Ntabwo nasaze yewe, mu kanya umunyamakuru Natana arasesekara hano. Aje kuhakora iki? Kungira icyamamare, turakorana ikiganiro kizatambuka kuri channel ye, ubundi mbashyire hanze. Bande ushyira hanze se kandi? Abanyeshyari b'ibuganwa b'abagore bose bangirira ishyari, bakirirwa bamvuga nabi, ndabatamazi. Ibyo nibyo byatumye ureka kujya mu isoko gukorera amafaranga, ngo utegereje umunyamakuru uza kukuzimuza? Wowe ntuzi aho bariya abagore bangeze kubera ishyari ry'uko tubarusha iterambere. Ndabavuga mu mazina yabo bombi mbasebye. Sindi kumwe nawe, reka nitegure ahubwo nigire mu kazi. Ibyo byo gutanga ibiganiro bisebya abandi ku mbuga nkoranyambaga Ahore. ntibyancira ishati rwose. Sinakwemerera nise, uraguma hano dufatanye gukorana ikiganiro na Natani. Bariya abagore sinabifasha njyenyine. Ko wumva ufite abo uri busebye se bakugirira ishyari, njye urabinshyiramo gute ko ntaho mpuriye nabyo? Gatako we! Baye iki, mama? Ariko Gatako, kuki wambeshye koko ko iki cyayi cyahoze nkaba mpiye koko? Kandi wari ufite akayiko, mama. Ubwo se wakorogaga ubona kidacumba umwotsi koko? Usibye akayiko, ngewe nabyitayeho. Ibyo tubireke, ibyo nakubwiye gukora wabyumvise? Nabyumvise rwose. Hanyuma abana nibava ku ishuri ntaraza, ntutume batinda kuri televiziyo nk'ejo bundi. Ariko mama. Karame. Ko ari wowe wabibamenyereje, nk'ubwo umbwira kubibabuza, wumva bari bubyemere? Kubera iki batabyemera? Ubanza ubuze Buruse kumfatira telefone ntayimuhaye ahubwo. Ibyo nawe wabimubwira, ni musaza wawe uruta. Kumugira inama yo kutarangarira ku mbuga nkoranyambaga, agaha agaciro amasomo ye, rwose nawe birakureba. Ngenda gerageza, ariko wowe na papa mudashyizeho akanyu ntibyakunda, mama. OK, ndaza gushyiraho akanjye. Hagati aho rero hari amakuru ashyushye ngufitiye, mwana wawe. Wambona ikindi kiraka se, mama? Ahubwo se ugira ngo bikunze ibyo biraka byaba bikiri ngombwa, mwana wa? Ngaho nyibwirira ayo makuru rero, reka kunyicisha amatsiko. Ni makuru ukize? Ariko ubwo wowe kubera ko ukunda gukoresha imbuga nkoranyambaga ntiwaba warabibonye we? Ibiki ariko, mama? Yego ko niho nabikuye rero. Mama wanjye na social media rwose. Umva ye. Ndakumva, mama. Nabonye umuganga gakondo ufite ubushobozi bwo gutubura amafaranga akayagira menshi uko ubyifuza. Eh, ayatubura gute se, mama? Urayamuha akayakuba inshuro nyinshi cyane, mbese ngo inshuro wifuza zose. Wamubonye ku ruhe rubuga nkoranyambaga se? Oya, ahubwo mbaza uti: ayo mahirwe turayitesha? Ariko uzi ko no mu kiganiro hajemo abatangabuhamya we bayamuhaye akayatubura? Ni ukuri. Mama, warabyiboneye neza ko yamutuburiye? Yarabimukoreye yewe, ahubwo nasigaranye nimero ze, ndumva nshaka kumuhamagara. Umuhamagare, mama. Umva, ndamuhamagara. Numuha amafaranga yawe nkabona yavanyemo menshi, nanjye ndahita njya kuzana yandi nahembwe muri cya kiraka yantuburiye. Sha umva, ubu turakize, birarangiye. Uzi ko ino mwambonye we, ubu muri iyi santere ninjye muntu ukingura nkererewe ko kanamari. Ni ukuri da. None se ko buri gihe ntambuka imbere y'iyi papeterie yawe igifunze? Yewe, n'ubundi ntibisanzwe ko nzinduka da. Ni uko uyu munsi natunguwe no guhamagarwa n'umukiriya wahananze ahanegerereje, nkaza kumuha ibikoresho. Noneho usigaye ucururiza kuri telefone? Ntabwo byari bisanzwe ahubwo. Alo? Wi, yego niho. Ndi umuyobozi w'ishuri ryigenga. Nabonye itangazo ryamamaza papeteri yanyu, none hari ibikoresho nashakaga. Yego rwose, mumbwire ibyo mukeneye mbibategurire. Wampa nimero ukoresha kuri WhatsApp nkakoherereza urutonde rwabyo? Iyo nimero yanjye muhamagaye iriho rwose, mubinyoherereze ndahita mbibategurira. Ni byiza cyane, mu kanya ndakoherereza urutonde rwabyo. Anne Marie we, uzi ko wa mugabo atambeshye? Uhuye mugabo we. Karibuso we, burya kwamamaza ni ingirakamaro. Nakubwiye ko nazinduwe nuko nahamagawe n'umukiriya, kandi yangura ibintu byinshi pe. Nyuma ye hagiye haza abakiriya ba hato na hato, ku buryo ubu kuri iyi saha amaze gukorera amafaranga ashimishije. None umva n'umuyobozi w'ishuri arampamagaye. Niba waramenyanye na Karibuso, ahubwo ntuzabona aho ukwiza abakiriya. Kuki ntamenye ko Karibuso akora ibintu bijyanye no kwamamaza kare kose koko? Aho ubimenyeye, ahubwo fatiraho we, komeza umwiyegereze akwamamarize, abikora neza cyane. None se buriya izi nimero zanjye abantu bazihamagara zibahate we? Karibuso se ko ari umunyabwenge, akoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye, ntabura uko yamamaza. Si wowe mba Saburine? Ni njyewe, tica. Urarwaye se ngo uhamagare umubyeyi wawe aza kujyane kwa muganga? Ntabwo ndwaye. None se niba uri muzima ukaba udashonje, niyihe mpamvu muri iyi minsi ukabije gusinzira mu ishuri? Gusinzira se? Burise, ndakubaza ikibazo ufite gituma muri iyi minsi usigaye usinzira mu ishuri, kuko si mu isomo ryanjye gusa, no mu yandi masomo rwose namaze kumenya ko usinzira. Tica, rwose nta kindi kibazo mfite uretse ko ndyama ntinze. Uryama utinze kubera iki? Iyo ngeze mu rugo nsanga imirimo integereje ari myinshi. Imirimo? Urumva hari imirimo yo mu rugo, noneho nkakora homework, byose bikansaba umwanya, hanyuma nkaryama nkererewe cyane. None se ubwo imirimo ukora mu rugo ku buryo uryama utinze niye koko, Buri? Mu rugo iwacu twororeye ingurube, ngera mu rugo nkajya kuzishakira ibyo kurya, nkaza nkazigaburira. None se ubu ibyo kujya gushakira ingurube ibyo kurya nijoro koko? No koza ibyombo mbere yo kurya, tumaze no kurya ndara mbyogeje, nkabona gukora homework. Yewe, niba ari uko bimeze ni ikibazo pe. Niyo mpamvu rwose ngera mu buriri najya kumva nkumva ngo burakeye, nkaba ndabyutse. Ukaza gusinzira mu ishuri aho kwiga? Niko bimeze, nta kundi, tica Ogi. Ariko uko bimeze ababyeyi bawe baba bafite ikibazo, tugomba kubashaka tukaganira. Ngo iki, tica? Ngo guhamagara ababyeyi banjye? Yego Buri, papa wawe cyangwa mama wawe ngomba kubashaka nkababwira ko kugukoresha imirimo myinshi nimugoroba bikugiraho ingaruka rwose. Ariko rero urebye ibyo uvuze byose nari narabibabwiye. Warabibabwiye, Buri? Wabwiye ko utabona umwanya wo gusinzira ngo uruhuke bihagije, bigatuma usinzira mu ishuri se? Yego tica, narabibabwiye kandi bambwiye ko bagiye kubikosora, nkaba numva nta mpamvu iyo ari yo kubashaka. Uvuze ngo iki, Egisipure? Bivuze ko nta kiganiro kikibaye na ta. Kumva si byo bishoboka, ariko se Egisipure, nze niteguye nashatse na cameraman ngo amfashe gufata amashusho meza, nurangiza ngo ntikikibaye koko? Nisubiyeho rero. None se kuki unkoreye ibintu nk'ibyo koko? Umaze kubona ko utakimpaye ikiganiro, kuki utamenyesheje kare ngo ndeke kuza? Hari igihe umuntu atungurwa na ta. Se kuva mu gitondo twavuganye unyemera ko witeguye ko dukorana ikiganiro, niki kibaye gitumye untungura gutya koko? Urumva rwose ikiganiro nanjye nari ngikeneye pe. None se ko umunyamakuru mpari nkaba nazanye n'ibikoresho byose, habaye iki? Ni uko nashaka gukorana nawe icyo kiganiro ndi njyenyine. Ye? Ikiganiro twakorana cyaba cyiza ndi kumwe n'umugabo wanjye Aniseti, none ntawe uhari. Ariko rero ibyo by'umugabo wawe ntabyo twari twavuganye rwose, Egisipuresi. Ibyo nkubwiye ni ibyo. Aha ubwo ndahiye nyine, nta kundi none. Bihangane. Ubwo uzi ko ngomba guhemba cameraman nateshe izindi gahunda ze, nkanamutegera moto ngo tuje mu kiganiro? None se nanjye ko atari njye, nta n'Aniseti wawe mpemukiye akajya mu zindi gahunda? Aha murantwitse nyine, ubwo nta kundi, uhombye arabyimenyera none. Ariko mbega intamati, mbega indyohesha birayi ye ingana n'inka we! Wabibonye? Mufite ingurube nziza cyane, Egisipuresi. Tuyitaho cyane, tuyitaho pe. Njya numva nanjye nakorora ingurube rwose, ariko nyine sinabona aho nyororera. Ushaka aho worora ingurube ariko nagufasha Ariko ni rwose. nziza we. Umva. Uravuze ngo wamfasha? Nagufasha, nakwica ikiru cy'igihe cyawe nagutesheje uyu munsi, ukagura ingurube ukayindagiza. Egisipure, ufashe icyemezo utabivuganye n'umugabo wawe, urumva byakunda koko? Sinjye ubikubwiye se? Ndabizi ko byakunda, Egisipuresi, nk'aka kanya. Ye. None? Ni ukuri, mbwira amafaranga igura, ndahita nyagusigira ujye kuyigura niba hari aho uyizi. Ese ntibirashya ko nshonje cyane, mwana wa? Ntibirahwana, ariko nakujaburira, mama. Reka ndihangana. Ariko rero birahumura neza. Erega ndi umukobwa wa mama, nzi guteka. Mpa amakuru rero. Amakuru? Yego mama, uzi ko nageze aho nkumva naguhamagara ngo nkubaze ko wahamagaye wa muntu. Uwuhe muntu? Wa muvuzi gakondo utubura amafaranga. Mbwira niba yagutuburiye duhite tumuhamagara, nanjye atubura ayanjye ahubwo. Wahora n'iki ko namuhamagaye nimero ye nticemo? Ongera umuhamagare, mama. Remba, mpereza iyo telefone ubundi nongere muhamagare twumve. Wakira, muhamagare pe. Icyami gacamo we. Reka twumve. Noneho iciyemo we. Uzi ukuntu umutima wanjye uri kudiha, mama? Nese katayitaba we? Mwana we, umutima uri kudiha we. Haro? Urinde, uruwaye, urashaka iki? Nitwa Vestine, nakurikiye ikiganiro cyanyu kuri channel yanyu, niho nakuye nimero yanyu. Mbwira icyo ushaka vuba, nta mwanya mfite, gira vuba. Nabonye ko mufite ubushobozi bwo gufata amafaranga y'umuntu mukayatubura akaba menshi. Ako kanya rwose, ahubwo ugiha jambo mba nabirangije. Niyo serivisi mbakeneyeho. Ufite amafaranga angahe se, madamu? Mfite amafaranga 100,000, ni ukuri. Ukaba ukeneye ko yatubura akaba angahe? Nyine nashakaga nka 300,000,000. Ko munseka gusa se? Ibyo wifuje ntibishoboka di, kuko kugira ngo amafaranga atubuke agere kuri 300,000,000, hari umubare ugomba kuba ufite, urumva? None se ubwo 100,000 byavamo miliyoni zingahe? 100 zonyine? 300,000,000 wifuza zabyarwa n'300,000. Mwana we, nta kibazo. Noneho ubwo murantuburira 100,000 bivemo 100,000,000, hari icyo bitwaye? Ntabwo byashoboka madamu, ntabwo byashoboka rwose. Byinshi igihe wifuzaga byinshi birenze ibyo ufite. Ubwo ni ukuvuga ko ntacyo mumfashije rero? Kugufasha nagufasha, ariko kuko wabanje kuvuga 300,000,000 n'umunwa wawe, ni ukuvuga ko aricyo umutima wawe wifuza. Yego rwose. Uko ushoboye kose ukabona 300,000. Nakubwira uko ubigenza kugira ngo ubone 300,000,000 watuje akanwa kawe, urumva? None se ubwo ko aro iwe uzi ko akubye we? None se bigenze bite, mama? Ewe, uriya muntu ari serious cyane, ntashaka umuntu umutesha umwanya. None se ubwo tubireke gutyo, mama? Ayo mafaranga umuntu arayitesha koko? Ntibishoboka, urumva nayitesha se? Ngomba gukora uko nshoboye nkashaka yo kuzuza 300,000 akayadukuriramo 300,000,000 rwose. Kwa Munyankindi turakize, mama iwe. Ni uguhita twubaka etaje y'ubucuruzi hariya mu isantere ya Buganwa. Icyo ngukundira, mwana wanjye, umushinga wese uwubona kare. Cyane rwose, kandi umwe mu miryango yo hasi uzahita uwufunguramo salon de coiffure. Nkaho mvugiye aho. Undi papa ugira uwo gucururizamo imyaka. Mbese ubu ndayireba twayujuje. Umva rero gataka, umwana wanjye, washyuha wagira ibi bintu bigomba kuba ibanga. Ariko se mama, Karame. tuzabona 300,000 duceceka ntitubibwire papa? Oya, ntituzabimuhisha, ariko muri iki gihe tutarayabona tube ducecetse, tuzagira icyo tuvuga amafaranga yabonetse.